bose bari hamwe bahuje umutima bari bategereje isezerano basezeranijwe n'umwami Yesu basezeranijwe n'umwami Yesu bose bari hamwe bahuje umutima bari bategereje isezerano basezeranijwe n'umwami Yesu basezeranijwe n'umwami Yesu nukumuriri urabatungura umeze mu muyaga ukwira inzu yose bari bicayemo bose buzuzwa umwuka wera ukwira inzu yose bari bicayemo bose buzuzwa umwuka wera nukumuriri urabatungura umeze mu muyaga ukwira inzu yose bari bicayemo bose buzuzwa umwuka wera ukwira inzu yose bari bicayemo bose buzuzwa umwuka wera umwuka wera n'umufasha twasigiwe n'umwami Yesu badushoboze ijwi rye ryongorera imbere muri twe iyo turyumviye tuneshiga umwuka wera n'umufasha twasigiwe n'umwami Yesu badushoboze ijwi rye ryongorera imbere muri twe iyo turyumviye tuneshiga atura mu mutima umuntu wihanye akawuzuza urukundo n'amahoro ibyiza dukora niwe ubidushoboza akanatwibutsa ibyo Yesu yavuze atura mu mutima umuntu wihanye akawuzuza urukundo n'amahoro ibyiza dukora niwe ubidushoboza akanatwibutsa ibyo Yesu yavuze ibyiza dukora niwe ubidushoboza akanatwibutsa ibyo Yesu yavuze ibyiza dukora niwe ubidushoboza akanatwibutsa ibyo Yesu yavuze twigisha mukuri kose kandi twazemeza abandi ibyaha byabo none turasaba ngo yongere amanuke ahembura itorero muri iyi minsi none turasaba ngo yongere amanuke ahembura itorero muri iyi minsi yavuze ko azatwigisha mukuri kose kandi twazemeza abandi ibyaha byabo none turasaba ngo yongere amanuke ahembura itorero muri iyi minsi none turasaba ngo yongere amanuke ahembura itorero muri iyi minsi none turasaba ngo yongere amanuke ahembura itorero muri iyi minsi ongera ubikore nkuko wabikoze i Yerusalemu uhembura itorero muri iyi minsi ongera ubikore nkuko wabikoze i Yerusalemu uhembura itorero muri iyi minsi
Yerusalemu uhembura itorero muri iyi minsi. Amen. Abaririmbyi bose Imana ibahe umugisha, mubashimire cyane. Tugiye guhimbaza Imana. Mwese murahaguruka dufate umwanya wo guhimbaza Imana mutoya utageze ku minota 4, hanyuma turahita twakira umwigisha w'ijambo ry'Imana. Turigishwa n'umuvugizi w'itorero nawe muyobozi mukuru waryo. Muri uwo mwanya mbere yuko yigisha ndasaba umunyamabanga ko aza gusengera ijambo ry'Imana. Iri tsinda ryo kuramya no guhimbaza Imana niridufashe, hanyuma namwe nimuhaguruke duhimbaza Imana. Muhaguruke mwese. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amahoro kuko nakiriye umwami Yesu. Mfite amahoro, mfite amahoro, mfite amahoro kuko nakiriye umwami Yesu. Mfite amahoro, mfite ibyishimo, mfite ibyishimo kuko nakiriye umwami Yesu. Mfite ibyishimo, mfite ibyishimo, mfite ibyishimo kuko nakiriye umwami Yesu. Mfite ibyishimo, mfite amahoro, mfite amahoro kuko nakiriye umwami Yesu. Mfite amahoro, mfite imbaraga, mfite imbaraga kuko nakiriye umwami Yesu. Mfite imbaraga, mfite ibyishimo, mfite ibyishimo kuko nakiriye umwami Yesu. Mfite ibyishimo, ndanezerewe, ndanezerewe kuko nakiriye umwami Yesu. Ndanezerewe, ndanezerewe, ndanezerewe kuko nakiriye umwami Yesu. Ndanezerewe, mfite ibyishimo, mfite ibyishimo kuko nakiriye umwami Yesu. Mfite ibyishimo, nzajya mu ijuru, nzajya mu ijuru kuko nakiriye umwami Yesu. Nzajya mu ijuru, nzajya mu ijuru, nzajya mu ijuru kuko nakiriye umwami Yesu. Nzajya mu ijuru, nzajya mu ijuru, nzajya mu ijuru kuko nakiriye umwami Yesu. Nzajya mu ijuru, nzajya mu ijuru, nzajya mu ijuru kuko nakiriye umwami Yesu. Nzajya mu ijuru, ndanezerewe,
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes, ashimwe, yes, ashimwe. Oh, hallelujah. Reka dusenge, reka dusenge. Turagushimye mwami Imana yacu. Turagashimye tuguhaye icyubahiro. Tugushize hejuru y'ukuri Imana nziza. Nta yindi Mana ihwanye nawe Jehova. Nta yindi Mana imeze nkawe. Uri Imana idukunda, uduha umwuka wawe wera kugira ngo mwami abashe kutuyobora. Turagushimiye mwami ku mwuka wera waduhaye, ku mwuka wahaye itorero uyu munsi rikaba rigenderamo. Akaba mwami turabigushimiye. None uyu munsi mwami twaje kongera kwibuka umwuka wera n'ibitangaza yakoze, n'ibikomeye yakoze mwami. Niyo mpamvu itorero ririho, niyo mpamvu turiho kubera umwuka wera hari. None databuja umugaragu wawe tumushyize amaboko yawe. Reka umwuka wera muzeho cyane. Reka umwuka wera mukoresha ibikomeye uyu munsi. Reka umwuka wera mwongere yongera akore. Yarakoze ariko uyu munsi turasengeye ngo yongera akore binyuze mu ijambo ryawe. Urakoze mwami kugiye kumufasha. Urakoze mwami kugiye kubana nawe. Icyubahiro gushyirwa hejuru no gupfukamirwa bibi byawe none iteka ryose mwami Yesu. Amen. Yesu ashimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa nkuko babiteguye, igice cya mbere umurongo wa 8. Byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8. Ni ijambo twese tuzi ariko rifite imbaraga zikomeye. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzabagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya hose. Yesu ashimwe. Ibyo byonyine no kureba uko mumeze, no kureba uko abakozi b'Imana bicaye, no kureba uko baririmbyi barimo kuririmba birahagije. Umwuka wera yarakoze. Yesu ashimwe. Ndibwira yuko nta muntu uri hano umwuka wera adafite aho yamukuye. Ntabwo iki cyicaro wapfa kukicaramo atari umwuka wera wakugejeje hano. Ntabwo byoroshye. Uwanyemerera akavuga ati ndi hano kubw'umwuka wera, ndi hano kuko Imana yampaye agakiza, yambabara akavuga ngo Mana ndagushimye kuko icyicaro nicayemo. Aho uri hose, uko muri kuvuga mu ndimi, uko munezerewe no kurebana gusa, uko ubwiza mufite mu maso kandi mukomora ku Mana. Mu mwanya muto mfite hano ndi imbere yanyu, nifuje yuko tuganira mu mirimo myinshi y'umwuka wera. Nifuje kubabwiramo imirimo 3 gusa. Imirimo 3 ituma koko duhabwa izi mbaraga. Muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya. Simbizi nimba ari Yerusalemu cyangwa nimba ari Nyamirambo cyangwa nimba ari Kagugu nimba ari hehe, ariko icyo nifuza nuko twava hano ufite icyo wahamya, kuko icyo Imana dushaka ko ni uguhamya yuko twabonye Imana. Iyo ni inshingano yanjye, ni inshingano yawe, kandi ntibisaba n'ubuntu bwinshi. Umuririmbyi yaravuze ngo nubwo utari umuhanga ukaba utazi no gushyomoka, ujye uvuga gusa ko Yesu yagukijije. Ibyo byonyine birahagije. Iyo mirimo 3 tugiye kuganira. Umurimo wa mbere ukomeye cyane nuko umwuka wera ahishura umugambi w'Imana mugari, umugambi w'Imana ubwayo n'umugambi w'Imana idufiteho. Cya kabiri no kurinda uwo mugambi, kurinda umugambi w'Imana. Icya kabiri tugiye kuganiraho nuko umwuka wera adushyira mu mwanya ukwiriye, umwanya ukwiriye aho tugomba kuba, akahadushyira kandi mu gihe cyacyo. Turaje turabiganiraho. Icya gatatu nuko umwuka wera, umurimo ukomeye cyane,
adutoza kuba mu isi no kuyibamo mu buryo budashoboka. Yesu ashimwe. Arabidutoza kandi akabidushoboza mu buryo budashoboka, mu buryo butabaho. Umuntu akabaho adasambana, umuntu akabaho atiba, umuntu akabaho atangana kandi abandi binanirana. Umuntu akubwira ngo nananiwe kwihangana. Oya, umwuka wera arabishoboza tukihangana. Nta nubwo twihangana, nta nubwo tubyibuka. Burya ari ahantu umuntu agera akibagirwa akatashobora no kunywa inzoga. Muri mwe hari abakibyibuka? Tukanabyibagirwa akagukura ku rwego rwo kugeragezwa ahubwo ukanabyibagirwa. Ibyo rero n'umwuka wera ubidushoboza. N'umwuka wera. Ndagira ngo kubera yuko umwanya wacu ari mutoya, umwuka wera guhera mu itangiriro, Imana mu bintu bikomeye cyane nuko umuntu asobanukirwa umugambi w'Imana. Iyo umuntu amaze gusobanukirwa umugambi w'Imana akamenya n'umugambi Imana imufiteho, aba afite imbaraga zidasanzwe. Kandi mu bihe byose mwese abari hano benshi muri abasomyi ba Bibiliya, ikintu Imana ibanza gukora kenshi ni uguhishura umugambi wayo. Haba mu bihe bikomeye, haba mu bihe byiza, haba habaye amahano, haba habaye ibyiza, Imana yije irabanza igahishura umugambi wayo. Yesu ashimwe. Ndabaha ingero ntabwo ndi busome cyane. Iyo dusomye mu itangiriro amahano abaye, umuryango Imana yari yaremye ukoze icyaha, Imana irababara cyane, ariko igeze muri uwo muryango igaragaza ngo nubwo byabaye, nubwo Satani ankoreye ibi ngibi, ndacyafite umugambi. Ibwira uwo muryango ngo dore nshyize urwango hagati y'inzoka n'uyu mugore, kandi ikizabirangiza nuko urubyaro rw'uyu mugore wanzoka uzakumena umutwe. Imana irigendera, ibindi birakomeza. Imana ivuga umugambi wayo, sinshaka kubitindaho. Imana yagiye ihishura umugambi wayo uko byagiye bikurikirana, ntabwo turi butinde. Ndetse haba no ku gihe cyihariye, Imana igenda ihishura umugambi wayo. Hari kambabwira umugore umwe wari ufite ibibazo, umugore wa Aburahamu wari washatswe mu buryo butemewe, ariko ahura n'ikigeragezo cyo kwanga, kuko uyu mugore wa Aburahamu ikigeragezo yagize ntabwo ari we wakishoyemo, nta nubwo ari we wakishyizemo, ahubwo yagiye kubona abona ageze mu bibazo. Bibiliya iratubwira ngo rero bamaze kumwirukana Hagaya agiye, amazi amushiriyeho, biragenda ibintu birazamba, ibindi birakomera, ngo ariko ageze mu nzira ngo yitarura umwanda kugira ngo arebe uko apfa. Yesu ashimwe. Narasomye umva ukuntu Imana itangaje. Ije isanzwe uwo mugore arimo kurata umwana wanjye arapfuye, umwana wanjye arapfuye. Imana iraza iravuga ngo uriya ureba azaba ishyanga rikomeye. Ibyo umuntu agiye gupfa wahera kuri ibyo. Uriya azaba iki? Azaba ishyanga rikomeye. Ntabwo Imana itewe ubwoba no gusamba kwe, ntabwo Imana, ahubwo Imana imufitaho iki? Umugambi. Iramubwira ngo uriya azaba ishyanga rikomeye, azatura imbere ya bene se. Imana irangije yereka uwo mugore ngo imuhumura amaso ngo dore iriba, ariko icyo yabanje ni ukuvuga umugambi wayo. Yesu ashimwe. Kuko burya Imana hari ibyo itajyamo, ari ubwo tuba dusengera inyanya, Imana ikagaragaza umugambi wayo. Ahubwo ibyo byo hari ibyo Imana itirirwamo, ahubwo ikagaragaza umugambi wayo. Uyu munsi rero wa Pentekote hari umugambi w'Imana nasomye mu gitabo cy'Itangiriro, aho byari bikomeye cyane. Itangiriro ibice 8. Nkuko tubizi, isi imaze kwangirika, Imana yarimbuye abantu. Imana imaze kurimbura abantu, Imana isanga Nowa, imwereka ibibaye, imwereka uko ibintu birangiye, imwereka ko ibintu birangiye rwose. Ariko ije naratangaye cyane. Ije amubwira ngo nubwo ubona abantu bashize, nubwo ubona ibintu byarangiye, ariko mfite umugambi. Imwereka ubuhanuzi nshaka kubabwira kugira ngo tubitekerezeho, hanyuma tubone kuganira ku kijyanye n'umugambi w'Imana wihariye. Ngo akingura Itangiriro ibice 8, akingura idirishya, iramubwira ngo niyohereze igikona uhereye ku murongo wa 6. Ngo igikona kiragenda, niko Bibiliya ivuga, ngo kirajarajara, ntivuga niba cyaragarutse, ntivuga niba cyaragiye hehe, ahubwo biravuga ngo cyarajaraje gusa kiragenda. Bibiliya ntivuga niba cyaragarutse cyangwa niba cyaragomyeyo.
ngo iminsi 7 ishize arongera ngo yohereza inuma nayo ngiragenda ngo ariko yo iburaho ishinga ibirenge iragaruka. Iminsi 7 ishize ngo arongera akingura idirishya yohereza iyo numa ngiragenda ngo ariko iragaruka igarukanye ikibabi cy'umunzenze mu kanwa kayo. Ngo arongera arayifata ayishyira mu nkuge. Ngo arongera asiba iminsi 7 arongera arayohereza. Hanyuma ngo inuma isohotse ntiyagaruka ngo irigendera burundu. Ngo hanyuma ngo amenya yuko amazi yakamye ku isi kandi ko byatunganye. Ibyo bivuga ikirere mu buhanuzi, bivuga yuko habayeho igihe cy'amategeko ariko ntiyagira icyo ageraho. Habayeho igihe cy'ubuhanuzi nticyagira icyo abahanuzi baravuga barakora ariko ibintu byatungana. Habayeho igihe cya Yesu waje mu isi akora umurimo, nibyo bivuga ko iyo numa yagarukanye ikibabi cy'umunzenze mu kanwa kayo. Muri Bibiliya tubwira ikibabi cy'umunzenze ariko ahandi batwereka yuko ari ikibabi